igihe umunyarwanda wese aho ari agomba guhaguruka umuto umukuru ntabwo bashobora kuza ngo bakwicire abantu nawe ngo ntiwuvuge nawe ngo ntiwigaragambye abanyarwanda aho bari hose ubu ngubu ni uguhaguruka mwahaguruka guteye abari ari i burayi muraturusha cyane mukunze gukora imyigaragambyo kandi imyigaragambyo yanyu ikashyirwa mu binyamakuru ibyo ngibyo ni ibintu nahamagarira abantu bari muri amerika abantu bari mu rwanda mukavuga uko mufiringa ku mitima yanyu abanyarwanda bakora iki muhaguruke mwandikire abadepite mu bihugu mwahungiyemo muhaguruke muvuge akarengane abanyarwanda bari guca mu namwe mwige gucengera mwiga kuvuga ibibazo byanyu kuko uyu mwaka turimo n'ugiye kuza imana ishaka ijwi ryanyu ryumvikana kandi imana yabaye puratiforume kandi mbifite gihamya ni ukuri esperance mbere yuko bafata porogisesi aragina ubundi kagame yari umuntu wavugwagwa neza n'ibinyamakuru ariko ubundi akumvira uhereye kuri new york time ukagera kuri senye ukamanuka kuri fokisi niyuzi ukagera ku binyamakuru byose bya bibisi abantu bose bari kuvuga bati dore dore biba mu rwanda ubu rero icyo imana ishaka kutubwira ni uko igihe cyacu cyo kumva kirageze kandi ndabizi yuko biriya bintu bakoreye paul imana izabikoresha umugisha ahubwo kumufata abamufashe ndizera ko rwose ntashidikanya ko babona ko imivumo iri kubageraho kandi iyo mivumo izakomeza kugeza bicujije igituma bamufashe radiyo umwe uyu munsi turi kuwa wa kane tariki umunani ukwakira bibiri na makumyabiri muri sitidiyo ya radiyo umwe muri kumwe na selasie mukashema umutima w'inamitende ni pasitiri krisitine koremani pasitiri krisitine koremani ndagushimiye cyane kubona ufashe aka kanya ukaza kutuganiriza kuri radiyo ubumwe. ni iby'igiciro ndagira ngo nguhe umwanya usuhuza abakunzi ba radiyo ubumwe n'abanyarwanda muri rusange bose bagukurikiye ijambo n'iryawe yeee murakoze madame esperance ndabasuhuje n'abo muri kumwe ku k'ubutekinisiye n'abatwumva bose ni ukuri ni umugisha kuza kuri radiyo uba umwe iradiyo ndayikunda cyane ubwo rero ndabasubije kandi ndanezerewe kuba mwamuye muri iki kiganiro urakoze cyane nawe christina pasiri christina Koremani mbere yo kugira ngo dutangire ikiganiro ndagira ngo ufate aka kanya uturagize imana abanyarwanda igihugu cyacu ugifire mu maboko y'uwiteka ijambo ni iryawe reka twicishe bugufi dusenge mana yaturemye mana yaremye u rwanda igihugu ukagikunda igihugu kikaguturwa mana ihoraho iriho izahoraho iteka ryose mana dushyize ijwi ryawe hejuru dushyize izina ryawe hejuru y'amazina yose ndagusabye muri aka kanyayamana ngo abatwumva bose ubagire neza ndagusabye kandi ngo amaso yawe yimuwe arebe igihugu cy'u rwanda arebe abanyarwanda abari mu gihugu abari mu bihugu byose bitandukanye abari mu karengane abari mu ndwara mu bihe nk'ibi bikomeye mana ndagusabye ngo amaso yawe yimuwe uyarebana u rwanda kandi ndagusabye ngo nk'uko watangiye imirimo yawe ikomeye ndagusabye ngo ubutabera bubuze mu rwanda ukuri gutsinde ikinyuma mu rwanda abafite ingorane zo kubuzwa uburenganzira bwabo ubatabare kandi wibuke kandi warabitangiye imana ndagusabye ngo uzasoze ibyo watangiye bana natwe wibuke abanyarwanda wibuke amasengesho yacu wibuke kwiyiriza kwacu muri iyi minsi ikomeye hanyuma rero udusubize hareruruya izuba ryongerere cyane iwacu wongere udusekere abantu bose bibagirwe amaganya banyuzemo ibibazo twakiyemo ndabashimiye mpamya nguyu n'uwiheshyi icyubahiro no kuri iyi radiyo mu izina rya yesu kirisito ameniameniamenikisitini arakoze cyane abanyarwanda abanyarwandakazi ndabashimiye cyane kuba mudukurikiye muri benshi ingingo twateguriye uyu munsi turabanza kuganira ku karengane karimo gakorerwa intwari paul rusesabagina wakijije abanyarwanda mu gihe cy'amakuba cya mirongo icyenda na kane muri hoteli de mirikorine hirya abantu benshi mu rwanda bicwaga ingingo ya kabiri turongera tugaruke kuri raporo ya william mpaping ubu ngubu irimo iravugwa cyane muziko mukwege nawe yayishyizemo ingufu kandi ni iby'agaciro madamu kisine Koremani ndagushimiye cyane rero uyu munsi muri kino gihe paul rusesabagina intwari yabonye umudari kubera umurimo wubudashyikirwa yakoze yakizaga abantu barenganaga muri mirongo icyenda na kane arabihemberwa isi yose irabizi ariko ubu ngubu navuga ko yabaye daniyeli mu rwobo rw'intare none ubungubu bari arakorerwa yicarubozo kuko tuzi ko leta ya kigali ukuntu ifunga nta kandi we yarafiteye n'uburwayi baramushimuse none barageze n'aho bavuga ngo bamusanze ngo ku kibuga barivuguruza polisesi abagina muzi ko yari yagiye dubayi umunyarwanda ntabwo abujijwe kugenda ariko irishimutwa munyarwanda bakajya kumushimuta inzirakarengane barangiza bakamwita ngo ni umuterurisite ubu ngubu akaba ari muri gereza y'amageragere aho na mugerarenyije na daniel mu rugo rw’intare kariya karengane urakavugaho iki kuko ejo bundi batangiye kuvuga ngo abirya baha ibimenyetso ariko ibi byose ni ibipapirano ni ibipapirano muzwi leta ya kigali ikora kuko itinya ukuri nk'uko amazi atinya umuriro paul rusesabageni na bamwe twanditseho kera nta munyarwanda utabizi bashatse kumwica yewe niwe bigeze rwose kuhatera byose turabizi kare karengane kageze hariya urabona polo rusesabagina azagira aho ngaho akarenganurwa akabona ubutabera urabona bimeze gute kisine hariya urakoze ku ijambo ni ukuri ikibazo cya polo ni ikibazo kibabaje cyane kimwe si we wa mbere hari abantu benshi bashimuswe ariko ku bwa polo bitumye isi yose imenya ko igihugu cyo mu rwanda ari igihugu aho hantu hatabarizwa uburenganzira bw'ikiremwamuntu akaba ari igihugu ahantu hatabarizwa namba mba ubutabera barabyiyemeje barabishyize ku karubanda ubwo rero ni ibintu bibabaje cyane kumwe kwa barafinda ni agahinda k'ibihekane cyane ariko abanyarwanda ntimutumbirire amaso ngo murebe ingorane murebe ibibazo gusa ahubwo murebe umusaruro uzava muri ziriya ngorane dore nk'ubu ngubu kubera gufatwa raporo abazungu bose abantu bo muri west Burayi muri amerika na ba bandi batajyaga bamenye ibibazo byo mu rwanda babimenye ibinyamakuru byose byabavuyeho kagame umwe wagendaga agenda kuri redi karupete bamushyiriyeho rwose tapi ruje ubu ngubu ari kugenda abundabunda ndingewe rero ibintu byose tubonamo imana ni ukuri biragoye ariko reba aho bigejeje kagame ubwo noneho agenda abundabunda hari akantu nanjye kuvugaho bakenera kubafata habaye kwivuza cyane urabyibuka esperance bavuga bati cia eyi yo muri amerika niyo yamuduhaye cia eyi se ari kumutanga ari muri amerika kuko batari kumutanga bamukwe muri amerika cia eyi rero irazana ayo muri amerika baravuga bati reka dayani ntabwo uwo twamubahaye kandi dufite ibimenyetso yuko ubu butegetsi bwa turampu bwashyizeho ekipe y'abantu rwose bazobore muri biriya bintu by'abantu bashimuswe kugira ngo bamurenganure bamugarure iwacu hano muri amerika ntabwo rosiyo ye yari kujya kumutanga ngo ishyire n'iyo timu nabirya bavuze ubu birigina bwo bwarabihakanye buravuga butireka da ntabwo umuntu ari twebwe twamubahaye ubwo rero kwivuguruzanya uruzanya biri kwerekana ubutabera bwabo ubwo rero ikintu navuga nk'uko nawe wakivugiye ni ukuri damieri mu rwobo rw'intare ni ikigereranyo nyacyo ariko ntitureba urwo rwobo ntiturebe uwo muriro yicayemo ngo twibuke ko nyuma y'urwo rwobo rw'intare ubuzima bwarakomeje kandi buba ubuzima bwiza imana yihesha icyubahiro ikintu nasaho abanyarwanda batwumva abanyarwanda bakunda polo abanyarwanda bakunda uburenganzira bw'ikiremwamuntu ikintu tugomba gukora nicyo daniel yakoze yasengaga gatatu mu munsi amasengesho imana irayumva imana kandi n'ubu ngubu iri kumbwira ngo abanyarwanda mbabwire yuko ngo imana ngo ari imana ikorera ibitangaza yarabikoze kera nubwo biracyabikora ikintu rero navuga reka tujye ku mavi uzi gatatu ku munsi musengere paul musengere famiye ye musengera abanyarwanda bose bugarijwe n'ibibazo bikomeye kuko imana ikora ibitangaza kandi izabikora ndagushimiye cyane kristina hari umuntu ujya rwose nkundike ibiganiro bye na titire ati biza tubireba ibintu byabaye kuri polo byabaye kenshi ku banyarwanda agambo ashimuta bamwe akabanyiriza akabica abandi akabajyana akajya kuhakorera iyicaruzo akabita abanyabyaha kandi abanyabyaha yicaranye nabo nawe yitangirireho ntabwo ari umuciriro ubanza ko ntari imana ariko twebwe nk'abanyarwanda twebwe nk'abanyarwanda bagifite abanyarwanda bagifite umutima abanyarwanda bakunda amahoro abanyarwanda bazi uburenganzira bwa kiremwamuntu pasteri christine kuremani wababwira iki bakora iki n'izi ngamba bafata ushobora kusoramo ako kabazo uko ukavuze ku munota wa nyuma umbabarire cyane nakubazaga nti twebwe nk'abanyarwanda bakunda igihugu bazi uburenganzira bw'ikiremwamuntu icyo aricyo bakora iki ngamba bakora kuko ibi bintu byose birahita Kagame yari aravuga ati ndabica bigashira ndabashimuta bigashira abanyarwanda bakora iki bakomeza birebere ni izihe ngamba abanyarwanda bakora yeee murakoze mbere ko ngo uzi akora ako kabazo gatoya naho umunota umwe unyemereye nkubwire ku rubuga wa mpamagaraga muri sitidiyo nari imaze guhura n'umudepite wa hano muri amerika umudepite niwe wari wampamagaye ibiro bye byari byampamagaye kubera yuko twagiye twandika ni uko umudepite amubwira Paul arambwira ati ndamuzi cyane ati miliya muvi rwose narayirebye umudepite arambwira ati were kugira ikibazo ubu ngubu tugiye guhaguruka natwe dushyireho akacu ndagira ngo urambwire abanyarwanda batwumva yuko isi iri maso isi kagame yarayikanguye mwere guta umutwe ibintu bizarangira kandi imana izabirangiza dore nk'ubwo ngubwo ibyo bintu byose yakoze reba aho byamugejeje kugira ngo umare amezi hafi arindwi atandatu utabonana n'abaturage utabahumuriza ntabwo se ibyo ngibyo ari ibintu bitwereka ko hari ingorane mu gihugu kandi ari wowe ugenda uzishyiramo ubwo rero gukomeza bashyira bashimuta abantu no kugira abantu neza ntabwo bibagwa neza turi kubibona turi kubona rwose hari kuba ibintu bitari bisanzwe bikangosore kisitina ntabwo ari ukubagirira neza ni ukubagirira nabi wizewe ugatoya eoo i'm sorry sore eeee murakoze hanyuma rero abanyarwanda bakora iki muri iki gihe umunyarwanda wese aho ari agomba guhaguruka umuto umukuru ntabwo bashobora kuza ngo bakwicire abantu nawe ngo ntuvuge nawe ngo ntiwigaragambye abanyarwanda aho bari hose ubu ngubu ni uguhaguruka mwahaguruka gute abari ari i burayi muraturusha cyane mukunze gukora imyigaragambyo kandi imyigaragambyo yanyu ikashyirwa mu binyamakuru ibyo ngibyo ni ibintu nahamagarira abantu bari muri amerika abantu bari mu rwanda mukavuga uko mufiringa ku mitima yanyu abanyarwanda bakora iki muhaguruke mwandikire abadepite mu bihugu mwahungiyemo muhaguruke muvuge akarengane abanyarwanda bari gucamo namwe mwige gucengera mwige kuvuga ibibazo byanyu kuko uyu mwaka turimo n'ugiye kuza imana ishaka ijwi ryanyu ryumvikana kandi imana yabaye puratiforume kandi mbifite gihamya ni ukuri esperance mbere yuko bafata porogisesi abagina ubundi kagame yari umuntu wavugwagwa neza n'ibinyamakuru ariko ubundi akubwira uhereye kuri new York tayime ukagera kuri cnn ukamanuka kuri focus news ukagera ku binyamakuru byose bya bbc abantu bose bari kuvuga bati dore dore biba mu rwanda ubu rero icyo imana ishaka kutubwira ni uko igihe cyacu cyo kumva kirageze kandi ndabizi yuko biriya bintu bakoreye paul imana izabikoresha umugisha ahubwo kumufata abamufashe ntizera ko rwose ntashidikanya ko babona ko imivumo iri kubageraho kandi iyo mivumo izakomeza kugeza bicujije igituma bamufashe ahubwo bafite ubwenge bamurekura bakadusubiza umuntu wacu bagasubiza umu perimeneti rezidenti wo muri usa akaba ari umusitizeni wo muri berijike ubashatse bamutanga kuko ibyo ngibyo ari byo byakwerekana nibuze agasuraho keza kagame abantu bakavuga bati ariko uzi ko burya mu rwanda hariho ubutabera gakeya ariko batabikoze barababishingije imbere y'isi yose y'uko mu rwanda ari igihugu aha ahantu hari ubutabera zeru ku ijana n'uko mbibona abanyarwanda rero bariho utu ntibahaguruke bavuga kuko n'utavuze bimugeraho natanze urugero mu kindi kigani ahandi hantu mvuga ntidebe abana barusesa bagina ntabwo bajyaga bavuga bari bacecetse ariko byabagezaho bari kuvuga ni ukuvuga ngo burya n'iyo utavuze ukicekekera ntabwo biguhaye imyuniti ko paul kagame atazakugeraho ubwo rero abanyarwanda aho ari hose ntibahaguruke bavuge kuko buri muntu wese afite ubuhamya afite ibyo yabonye buri muntu wese nahaguruke abivuge murakoze murakoze cyane christine ubu muri iki gihe leta ya kigali irimo irakoranwa amariste cyane cyane amariste ngo iyo abantu bafite abantu bahunze ngo bakibaza n'icyo bakora niba ari no muri diaspora wababonye ko batangiye na none bakaje umurego na none bavuga ko ngo bafata abicanyi noneho ukabona abantu benshi baratinya bakavuga bati ni inkora iki ngiki ni ingehanze barangirikaho urutiyo abo bantu wababwira iki bavuga bati ni impaguruka ni njyiragutya kubera ayo marisite kubera mfite bene wacu ugasanga bahiye ubwoba na bo nagira ngo ugire inama babwira pasipurikisi nekeremani yewe n'utavuga bizakugeraho none se kera diane rwigara ntiyari umukobwa wicecekeye umukobwa ufite papa we w'umukire ntiyari yicyecyeye yavuze ari uko bimugezeho ikintu cyiza ni uko wavuga bitari byakugeraho muri iki gihe rero aho bari kuvuga bati twakoze amalise dushaka kumenya abantu bari hanze ndakubwira ijwi ry'imana kuko byumvise umbaje icyo kibazo ijwi ry'imana ririmo ngo fokisi ni ukuvuga ngo tumbirire imana wowe niba ufite ikazi niba uterura ibikarito aha ngaha genda uterura ibikarito were guha amatwi n'amaso yawe ibinyoma ndakubwe biriya byose imana izabihuha ntaho bizagera reka nkubaze urabona ukuntu bashaka akabuga nabi bamushakaga muri mu rwanda bamushakaga muri arusha urabona ko ntaho byagiye bakikiye ko hazaburanira mu kindi gihugu ngira ngo niba ntibeshye byaba ari mu buhorandi byaba ari byo ntirahe mu buhorande we yeee ubwo rero ikintu ndi kubabwira nkebwe nibajya bavuga batera n'iraterabwoba bateke uko uko wabarura bareke babarure wowe fokise ubu fokisinge utumbire irukuri ugendere mu kuri ukore icyo ukuri kukubwira ukore icyo umutima wawe ukubwira ukore icyo ubonye kijyanye n'ukuri kandi cyafasha mugenzi wawe nawe ubwawe ubwo rero ibihuha n'ibinyoma byaho ntabwo bizatsinda uyu mwaka turimo makumyabiri uyu mwaka makumyabiri n'imwe tugiye kwinjiramo ntabwo ari ahantu ikinyuma kizatsinda tugiye kwinjira mu mwaka aho ikinyuma kizashyirwa ku karwanda kandi byaratangiye kuko ibinyoma byo mu rwanda ngo turi igihugu cy'amajyambere turi igihugu cy'ubutabera ibyo binyuma byose biri kujya ku karwanda kandi urebye si n'umuntu uri kubikora ahubwo imana niri kubyikorera navuga ngo fokisi tumbirire imana kora ibyo ugomba gukora were gutinya ngo bamvuze gutya were gutinya ngo bagiye kumushyira kuri lisite wowe koke murakoze murakoze kisine kuremani abanyarwanda abanyarwandakazi mukomeje kumva radiyo ubumwe ingingo ya kabiri ari nayo ngingo turi burangirizeho irarebana na mapingi ripoti yasohotse ivuga ubwicanyi bwakozwe cyane cyane na fpr inkotanyi ubwicanyi bwabaye mu gihugu cy'u rwanda bukambuka imipaka burimo abantu benshi cyane ariko cyane cyane harimo abayobozi bo muri fpr inkotanyi ubu bwicanyi cyane cyane bwibasiye abantu impunzi zari zarahungiye muri kongo ariko ntabwo ariho gusa muribuka za byumba muribuka za gisenyi bagiye bica abantu mu buvumo muribuka ikibeho muribuka abihaye imana bose batsindye ni ibintu biteye ubwoba none pasire kirisitine abantu birirwa bajya impaka bakavuga ngo ngo buriya bwicanye ngo ntabwo ari jenoside ngo ntabwo wabwita jenoside ngo kuko ngo ari abahutu ngo bapfuye ngo abatutsi niwe bakorewe jenoside hano kuri radiyo umwe twebwe dukunda ukuri wagiye ubaye wagenze muri kongo wabaye muri buriya bwicanyi ese wowe buriya bwicanyi wumva bwakwitwa bwakwitwa gute ukurikije uko wabubonye uko wabubayemo yeee murakoze icyo ni ikibazo cyiza yeee ndumva rero imyitozo nari niteguye kumbaza iki kibazo ariko ngewe uko mbibona ahubwo birenze jenoside birenze jenoside kuza ahantu uzi hari impunzi uzi hari abana kandi muri rusange uzi ko hari ubwoko bumwe uzi ko hari ubwoko bumwe kuko muri rusange abantu bari barahunze nyine abahutu kuba rero uzi ko hari ubwoko bumwe ukaza ukabiraramo ukabakubitamo ibisasu ibya ahubwo izina ryabyo birarenze sinzi niba wabyita jenoside ariko nzi ko birenze kandi akaba ari ibintu ukora wagambiriye atari ibintu bibaye paragisida atari ibintu bibaye kubera ko wenda hari uwagushotoye ni uko rero mapingi riporote na hano muri amerika rwose biri kuvuza ubuhuha biriya bintu nta hantu bazabikikira urabizi se kubera yuko imana irimo imana y'ukuri imana ijya yumva amarira rege iyo wishe umuntu burya ahubwo nibwo uba umubatuye kugira umubohoye kugira ngo akurwanye nyabyo amaraso urabizi ko mu kinyarwanda dufite umwuga niko burya amaraso arahama ye iriya mpingi riporute arasama arasama ooo harasama kinyarwanda rwose mpande nziza z'iyi nzu bagirwa ye amaraso rero arasama biriya bya mpingi riporute ni imbuto nyine zo kugenda abantu bica bica urabona ko n'amerika yahagurutse imivuga ko rwose ibishyigikiye kuko birumvikana nk'uko mu kwege akomeje kubivugurira dogiteri mu kwege ntabwo habaho amahoro ubutabera butabanje kubaho ubwo rero amerika yahagurutse irabishyigikiye ahubwo ndabona yuko inkiko za mattingi riporoti zigiye kujyaho vuba kurusha uko twabikekaga hanyuma rero ibi bintu ni ibintu bizaba n'ibintu birebire cyane kuko abantu barokotse iriya mapingi ripoti ni benshi cyane kandi bari kuri za sosho mediya bari kuri za twita bari kuri za fesebuke abana bari kugenda bagashyiraho amafoto yabo ariko muri ayo mafoto bakakubwira bati oya papa nta uhari bamutsinze aha ngaha mama bamutsinze aha ngaha hari evidense ku buryo abantu uramutse banditse n'ibitabo ntitwabona aho tubikwiza iyo mapingi ripoti rero iraje igiye kubahama kandi urabona ko ijwi ry'u rwanda ryakomejwe kujya rizamurwa mu magambo urabona ko basa n'ababyemeje baha uriya dogiteri donisi mukwege urabona ko bamuhaye abantu bamurinda ariko burya kugira ngo bababuke byari byatewe na rya jambo ririya kabarebe yari yarangije kuvuga rero reka tubitege amaso ariko ndabona ko biri kugenda byihuta urabona no kuri twita bashyizeho ekawunti yabo yitwa mapingi riporote urabona yabihagurukiye n'ibindi bihugu by'iburayi ndabona bahagurutse biriya rero ni ibintu bigiye kujyaho mu buryo bwihuta ahubwo bigiye kutubera seripirize tuzabibona vuba rwose vuba murakoze pasiteri krisitine ndagushimiye cyane muziko kuva muri mirongo cyenda na kane hari buri gihe baravugaga bati interahamwe hamwe zarishe nibyo koko interahamwe hamwe zarishe ariko tukaba tuzi ko harimo n'abatekinisiye ba efuperi nabo bari bivanze ninterahamwe hamwe ariko ibyo ngibyo bikaba byaragizwe ibanga none ubungubu bikaba bigiye kujya ahagaragara ariko ubwo byatangiye gusohoka nibwo bakarije umurego bavuga bati abajenosideri abajenosideri ntabwo tubihakana ko byabaye baradu rwose natwe ahange baranyikiye ndabyemera ariko se baza ibyo bintu bizahagarara ryari ubu ngubu se bizagenda ubu ngubu kigali iyo irimo aravuga ati turirukanka kubisha abatutsi noneho hakaba raporo nayo yasohotse urumva bizakorana bite ese bashobora kuzashyira hamwe bakavuga bati ni abanyarwanda baricaye reka twicare dutwumvikane wowe urumva ubyumve ute nzino ntabwo ntakibazo kiremerewe ndabona ibintu biri gutunga urutoki magande esperance ibintu biri gutunga urutoki u rwanda ni byinshi hari ibyo bya mpapingi ripoti hari ibiriya byo gufata paul rusesabagina si ukukubeshya bwo paul rusesabagina abakozeho hari umuntu wagiye kuri facebook arandika ngo paul w'umwicanyi na paul twagutangireho bagiye guhangana reka turebe uzakusha undi hasi ndakumenyesha yuko tugiye kubona ukuri gutsinda hano rero hariya abari kugenda bakaza umurego bavuga bataba jenosideri ndagira ngo nkubwire burya yuko ibinyamakuru burya nabyo ni imbaraga zindi uretse imbaraga wenda z'abategetsi b'ibihugu imbaraga z'abadepite bari abaruhumeka izindi mbaraga ku isi tugira burya ni ibinyamakuru urabona ko ibinyamakuru byose byahagurutse biri kuvuga biti yewe ubutabera bwo mu rwanda twabubonye twatwiza ubutekenise bwo mu rwanda twatangiye kubona ubu ni ukuvuga yuko aho u rwanda ruzajya rugera ahandi bagendaga babaha ikaze ubu ngubu bagiye kubitaza ndahamya ko n'umubirigi buzahabuka bukabitaza ibyo ngibyo ndabivuga yuko kubera ko undi muntu usenga nibyo imana nyeretse n'ububirigi nabwo ni uko nyine bajya bagira ubwoba ariko mu mutima w'ababirigi ujye ukareba neza ikintu kirimo ni uko nabo batangiye kuvuga ariko ye buriya abantu bashimuse uriya muntu bakamushimuta muri buriya buryo nabo buriya ntabwo bakibizera ubwo rero ni ukuvuga ngo niyo bakazi umurego bakavuga ngo abajenosideri ntabwo bizagira imbaraga ijwi riri kumvwa muri iyi saha ni ijwi rya donisi kwege ijwi rigiye kuzongera kumvwa ni ijwi rya polo rusesabagina ijwi rya kizito bishe n'abandi batandatu benshi bishye aho ngaho niho tugiye kwerekeza muri makumyabiri na rimwe ijwi rya kigali ntabwo ari ryo rizongera ku bwanza kubera ko kigali ubwayo yiyerekanye imbere y'isi yose ivuga uti turi igihugu cy’abashimusi turi igihugu kitagira amategeko urabona biriya bintu bakoze ni ibintu ibihugu bizahaguruka bikarwanya kubera ko batabirwanyije baba bemeje yuko abantu ku isi hose aho bari baza bagashyigikira ko ku isi hose baba bashyigikiye ko abantu bashimutwa ni ukuvuga rero isi igiye kuzabishyiramo ingufu bahaguruke ubona ko bazavugira abantu batangira ubutabera ahubwo bazatangira bavuge abarenganywa aho ngaho niho tugiye kwinjira reka dukoze amasengesho cyane kugira ngo ahubwo turi kuzatsinda ikinyoma aho kiri cyose cyaba giturutse mu rwanda cyaba giturutse ku mutu cyangwa umututsi ikinyoma aho kiri hose kizakubitwe hasi urakoze urakoze kisitine hari akabazo mfite ibi byose iyo bisohotse abanyarwanda kenshi bambabarire babyumva barabisoma bakavuga ngo abazungu barakora ibi abazungu barakora ibi uruhare nyarwanda we ruri hehe kugira ngo ashyigikire abakoze na nyiri ya raporo kugira ngo berekane akarengane kabo bakora iki nabo izi ni izi nama wabagira kuko ntabwo ari abanyamahanga bazakora badukorera ibintu ye ibyo ni ukuri koko tugomba kumenya ko dufite amaboko abiri tukaba dufite amaguru abiri nabo bakaba bafite amaboko abiri tugomba gushyiraho akacu muri iki gihe wakora iki wowe niba uri umunyarwanda wararokotse ziriya mpapingi ripoti kandi barimo abantu benshi bagiye ziriya za tingitingi bariya abantu bose babaye mu nkambi wahaguruka niyo utagenda ngo wigaragaze kuri facebook cyangwa kuri twitter ushobora kugenda ukagenda ukandikira iriya un ukandikira maping report bafite twitter account bafite website yabo ukagenda ukabandikira uko uti ndi umuntu warokotse dore ubuhamya bwanjye gira icyo ukora gira icyo uvuga hanyuma rero no kuvuga muri rusange ntureke ngo madamu esperance ari we wenyine uvuga amajwi yose ahagurukiye rimwe akavuga ni ukuri bigira imbaraga iyo dufite abantu benshi ikindi nakangurira abantu ni ugusenga hanyuma imana iradufasha ariko burya imana ifasha abantu bifashije icya gatatu mu bihugu wahungiyemo ni ngombwa ko ijwi ryawe rigenda rikumvikana ugomba kujya ufata telefone ugahamagara ari ntubirangiriza aho ngaho ugomba kugenda rwose ukagenda ugakora randevu kuko burya iyo wihuriye n'abantu amaze ku yandi bigira izindi ngufu ugomba kugenda ugahaguruka ukimenyekanisha ukavuga uwo uriwe ukavuga ibyo wabonye ntuzabeshye wowe uzavuga ibyo wabonye ntuzakabye uzavuga uko wabibonye uvuga uburyo warokotse n'ukuri nimuhaguruka mugakora ibyo bintu kandi harimo wenda n'ibindi byinshi nko kwandika ibitabo nko kugenda ku kumuradiyo no gutanga ubuhamya mu buryo ubwo bwo bwose ibyo ibyongibyo nimubikora mukanasenga nta kabuza bizagira imbuto muzasarura kandi hazavamo ibisubizo bizafasha abanyarwanda benshi cyane murakoze urakoze christine abanyarwanda abanyarwandakazi radiyo ubumwe irabakangurira nkuko twabwiye ubushyuze abafite ubuhamya bwerekeranye n'ibyo bababayeho mu nzira ndende cyangwa se abari mu rwanda uko baza kubutanga kuri radiyo ubumwe telefone yangira ahari mujya munyandikira muratumiwe rero kujya muza gutanga ubuhamya uko byabagendekeye kuko hari benshi batinya kuvuga hari benshi bakomeretse ariko abanyarwanda abanyarwandakazi ni mushyirikubwoba amateka ni ayacu ni amateka yatubayeho tugomba kuyavuga tukayashyira hanze tukabishakira umuti kugira ngo tuzashobore kubaka u rwanda nk'abanyarwanda u rwanda rurimo ubwiyunge ubwiyunge bwa buri munyarwanda kuko nongere mbisubiremo ni abanyarwanda bicaye hagati yabo epatire k'isina rero ndagira ngo wunguhe akanya ikiganiro cyacu kigeze ku musozo n'icyo wakongeraho ku kiganiro twagiranye ye murakoze cyane ni umunezero ikindi kintu nabwira abantu ni ukubakangurira gutanga ubuhamya bwabo mu ndimi zitandukanye nk'iyo ugiye ukabishyira mu kinyarwanda abantu ntibajya kuri google search ntabwo bazabibona nujye ubyandika urabizi ko abanyarwanda turi abantu bize vurema ni ukurinda bishyirwa imana ujye ugenda ubyandike mu kinyarwanda ubishyire mu gifaransa ubishyire no mu cyongereza hanyuma rero ikindi navuga rwose mukomeze gushyigikira buriya muryango wa polo rusesabagina nk'uko abantu babyanditse uyu muntu witanze agakiza benshi mu bihe bikomeye ese tumutererane nawe haguruka umukize were kuvuga ngo imana niyo yamukiza nawe ushobora kuba umukiza nkuko nawe yabaye umukiza kuri benshi ubwo rero ni ngombwa kubasengera ni ngombwa gushyigikira abari abana nibajya bandika namwe rwose ibyo banditse mujye mubisangiza abandi bariya abana barimo abana babarwanyi urabona ko papa wabo rero abareze neza yarabigishije niye abanyarwanda ni mukomere ni mukomere mutagira ngo rwose mbahumurize nimurebe ngo amaso ya nyuma yashyire ku ngorane muri gucamo ahubwo nimurebe ahantu tugeze nimurebe ahantu imana yatugejeje hari igihe abanyarwanda mutari mufite ijambo na rimwe hari igihe abanyarwanda mutarimo mfite radiyo y'ubumwe hari igihe abanyarwanda mwirirwaga mu bihugu murimo muri kubona paul kagame aza kuri tapi y'iruje mwirirwaga bari kuhabyinagaza ariko imana yamugejeje aho isi yose yatangiye kumuha akato ubwo rero ndagira ngo mbakangurire rwose muhaguruke mwere kugira ubwoba ariko ikindi kintu nashaka kubabwira muri iyi minsi mujye mwirinda ibihuha mukomere cyane imana iri kumwe n'amwe mufungura amaso murebe nibuze akantu kamwe keza imana iri gukora ako kana ariko mutunga mutumbirira mushimira imana kuko mu gushimira niho hari insinzi mwere kwinuba ndabizi ko byatwaye igihe kirekire ariko biri kugenda bigana mu buryo nyabwo reka tubitege amaso twizeye imana ibagire neza murakoze murakoze mpasteri christine koremane nawe ndagushimiye imana umugisha kubona uduhaye aka kanya kuri radiyo ibumwe n'umuryango wawe rwose ndabashimiye cyane abanyarwanda abanyarwandakazi ikiganiro cyacu akaba ari ahantu kirangirije nkaba nsaba ko gutegura imyigaragambyo byakomeza imyigaragambyo yo gutabariza umuvandimwe wacu paul rusesabagina imyigaragambyo yo gushyigikira raporo mopingi ripoti nayo irakenewe cyane kandi mukomeze mu muzana ubuhamya bwanyu mu ndimi zose kugira ngo abanyarwanda bamenye ukuri uko byagenze kandi ubutabera buzaboneka ukuri kuzatsinda abanyarwanda bazongera biyunge babane nk'abanyarwanda kuko ibiduhuza nibyo byinshi kuruta ibidutange mwese mukomeze mugire ibihe byiza mukurikirana radiyo umwe kuguma miwanje afonjangilupo baiya mivuga jamaamarwe nsoni tajamuvugaue vahumene vamenya kwajira neza apo njangilupo bayiya mivuga jamamamarwe ni soni tajamuvuga huse vahumene amenya